Twari tugeze, bari gukura mu mubare, nyiricyubahiro, nyiricyubahiro. People of Israel are numerous and Abantu ba stronger than Isirayeli we barimo are. baraba benshi bagakomera We no need to kuturusha. act before they Tugomba kugira icyo multiply dukora even more. mbere y'uko bakura bakaba benshi cyane. In that moment, Muri ako kanya everything buri kimwe changes. cyarahindutse. The look changes. Ndetse uko The byagaragara posture biragaragara. changes. Favor turns Ibintu byo into gushyiramo threat. imiyaga birahinduka pe. A soldier pushes a Hebrew. Abasirikare Another bagahatiriza shouts Abaheburayo. orders. The atmosphere grows heavy. Ndetse bagakomeza The bahangana. people who were preserved would now be oppressed. Gira vuba mwana, muvugira vuba. Would become a Barakomeje. place of slavery. Faster, vuba vuba mwana. But the promise Gusa isezerano was still alive. ryari rigihari, rikiri rizima. Because what God Kuko begins, iby'Imana yari He yaratangiye does not abandon. ntabwo yagombaga Even kuzabireka when gutyo, time passes, kabone n'ubwo igihe cyacaho, even when the setting kabone n'ubwo changes, byasaba ibinyejana even when it byahinduka. feels like Gusa n'ubwo silence. wakumva ufite ubwoba, ubwo nibwo havukaga umwana, bamwita Moses, bamushyira mu rutete. Uyu mwana ni The uwawe story pe. did not end. Inkuru ntabwo yari igeze It only kohereza, moved forward. ahubwo yari ikomeje igana imbere. Because one day, Kuko umunsi a umwe, deliverer would kugera rise. ubwo byatangiraga kuvuka bundi bushyashya, Moses, Mose ahamagarwa. Who are you? Urinde se? I am Njyewe ndi who I am. Who I am, ndi uwo ndi we. Began with a promise, Gusa isezerano become a nation. nibwo ryari rikomeje. And what was preserved in Ndetse Egypt ibyari byarabereye mu would be Misiri brought out with power. byagombaga kuzarangizwa n'imbaraga ziremereye. Begins the story Ndetse nibwo hatangiye inkuru Exodus. yitwa Exodus, cyangwa se kuva cyayimuka Misiri. Bareka abantu banjye bagende, birasaba igiciro mwana. Baragenda se bajya, irakomeza iyi filimi. Reba Exodus, igitabo cyo Kuva.